Siko cyagenda nabyikuyemo neza. Iki nkano bacyandemereye koko mbigira nje. Umugire inama. Umuganirize umufashe. Umwereke ko bishoboka. Kandi umunamwibutse ko hari gahunda zakamufashije rwose zihari. Aho kugira ngo uje kugira ngo utangire umwereke yuko mu byukuri bone yanahubutse. Arimo kurengera arimo gukabya. Oya umuganirize umufashe. Ntidukase ku muntu ufite ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe. Ahubwo mufashe kugana ni kigondera buzima ukubwo burwayi bwo mu mutwe ntago ari intege nkeze ahubwo nuko atenye nibazo yaciyemo cyane ntago wiyemeje kubura be ntago wahisemo kugumirana n'abandi kugira ngo byose bimuzeho ntago ari wowe wabihisemo rero mufashe umwumve kandi biraba ngombwa umufashe kugira ku kigondera buzima cyangwa se kwa muganga bamufashe kandi ntago wabyifashe uri wenyine iyo dusaba ko twese hamwe twese dushishikarizanya gusigasira ubuzima bwo mu mutwe tukanabukunda cyane nubwo n'umuntu atangiye kwiheba kwigunga ugasanga rimwe na rimwe rwose ari wenyine ahantu aratuje akunda no kugira intonganya za buri kanya biri kure cyane cyangwa akajya atangiye gukoresha ibiyobyabwenge ugasanga avuga nabi ahora n'ubwoba mwegera umuganirize kandi nawe nyir'ubwite n'ubyiyumvaho wigira ipfunwe ganiriza uwo muntu umwegere kuko nta pfunwe biteye nta nakato murakwiye guha umuntu wagize ikibazo cyo mu mutwe nuko warwara mu nda ukajya kwivuza nuko warwara mu mutwe ukajya kwivuza ibi ni byo mu mutwe rero kubyara n'uza bwo mu mutwe nabyo tukabyita cya kiganiro ko kukavuga ukabwira umuntu ukamuganiriza ibyo byose rero bikwiye gukorwa ariko twese dufashanye ntirebe bende wacu ngo tuvukana ngo tubana mu rugo cyase ngo abaturanye banjye gusa oya n'abantu bose muhuye ukaba afite ikibazo muganirize ushobora no kuba wanahamagara nimero igufasha kandi tishyurwa cyane ni 114 iriya tashyizeho nimero kugira ngo tuzadufasha mu gihe cyose tubona ko byamaze kurengera rwose abuze n'uwo twizeye bikadufasha si ibintu byiza cyane pe bitari ibyo ibi rwose bigomba guhinduka rwose